Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ijambo ryiza cyane nanone tubona muri Yohana 3:16 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 3:16 ni ijambo abantu benshi bazi ariko Imana ntishuriye ikintu gikomeye ngiye kuvugamo nonaha rona no murongo umwe gusa ngiye kuvugaho uvuga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uyu mwanya ngiye kuvuga ku ijambo rivuga ngo kuko gusa kuko niryo jambo ngiye kuvugaho muri umurongo wose nk'uko mwasomeye kuko Imana yakunze abari mu isi cyane kuko Imana yakunze abari mu isi cyane kuko iri jambo kuko iyo umuntu abisobye yihuta ugira ngo ni ibintu byoroshye ariko iyi kuko ihatse iri mu magambo akomeye muri uyu murongo maze gusoma kuko ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane Imana yakunze abari mu isi cyane mu gifasa bavuga car Dieu a tant aimé le monde a tant bavuga ngo Imana yakunze abari mu isi cyane Imana yakunze abari mu isi ku buryo utabona ukuntu ubivuga utabona ukuntu bisobanura Imana yakunze abari mu isi ku buryo burenze urugero Imana yakunze abantu bari mu isi urukundo utabona gusobanura Imana yakunze abari mu isi cyane abari mu isi cyane ushatse bavuga ngo Imana yankunze cyane abari mu isi se nibandi n'abantu none wewe iryo jambo rigira ryawe Imana yakunze reka mvuge igihe Imana yakunze jyewe cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege kuko Imana yakunze abari mu isi cyane nubwo ngo kuko niryo jambo risobanura impamvu Imana yatanze umwana wayo bivuye mu rukundo yakunze abantu ubundi hari impamvu zikomeye kandi nyinshi zari gutuma Imana itita ku bantu ku buryo igeze aho itanga umwana wayo w'ikinege kuko abantu bahemukiye Imana abantu basuzuguye Imana uhereye kuri Adamu na Eva abantu bakomeje gusuzugura Imana n'ubu abantu baracyasuzugura Imana abantu berekana ko badakunda Imana abantu benshi berekana ko batitaye ku Mana ariko Imana yakunze abantu ndi kuvuga bameze batyo kandi bakunda urukundo hano bavuga ngo cyane urukundo rwinshi cyane ku buryo Imana yisanze igomba gutanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu uwo mwana w'Imana ni umwana umwe ntabwo ari babiri cyangwa batatu cyangwa benshi yari umwe gusa ari we Yesu impamvu habayeho iki gikorwa gikomeye cyo gutanga umwana wayo ari we Yesu irasobanurwa n'iri jambo ngo kuko byatewe n'uko Imana yumvise ikunze abantu cyane ku buryo yumva igomba gutanga umwana wayo w'ikinege gutanga umwana wayo w'ikinege kuba Imana yaratanze Yesu byatewe n'uko yakunze abari mu isi cyane kuko isobanura impamvu Imana yatanze umwana wayo w'ikinege byatewe n'uko Imana yakunze abari mu isi cyane iyo kuko
ni ijambo rikomeye cyane. Hari impamvu, hari icyasunitse Imana cyane kugira ngo itange umwana wayo w'ikinege. Ni urukundo byatewe gutanga umwana wayo w'ikinege, byatewe nuko Imana yakunze abari mu isi cyane, bituma itanga umwana wayo w'ikinege ngo aze gupfira abantu muri iyi si. Hajya habaho ibimenyetso bikomeye. Imana yagiye igira uburakari kenshi ku mwana w'umuntu. Umwana w'umuntu agasuzugura Imana, Imana ikagira uburakari bwinshi. Mu kanya badusomeye ahandi hantu havuga ukuntu Imana yaje noneho ijyo n'imbaraga zayo no gukomera kwayo kugira ngo abantu batinye, bamenye ko bagomba gutinya iyo Mana bakayubaha. Ibyo byose ni byerekana ko hari ikibazo hagati y'abantu n'Imana, ariko Imana igenda igira yagiye igira ibibazo n'abantu, cyangwa abantu bagiye bateza ibibazo hagati yabo n'Imana. Imana igakoresha ibihano, Imana igakoresha kuvuga, Imana igakoresha kugira gute, ari nayo Imana yagize aho iraceceka, yumvise no kuvuga bitakiri ngombwa, yumva abantu bavaho, yumva abantu barimbuka. Yagerageza gukora ibintu nk'ibyo kumwuzureba igihe cya Loti, abantu uzi ko bishwe n'umwuzure, harokoka abantu umunani gusa. Imana itwika Sodomu na Gomora, umuriro uratwika, amazu arashya, abantu barashya, induru ziravuga. Aho Imana yagiye ikora ibintu bigaragaza ko itishimiye ibyo abantu bakoze, yanigiye ubutaka bwasamye, abantu bakoze icyaha hacika icyobo, abantu bagwa muri icyo cyobo, harongera hari ibumba, ibyatsi biramera. Ikindi gihe umuriro wigeze kwanduka mu ijuru, Imana yohereza utwika abantu bayisuzuguye. Imana yagiye ihana abantu, ako abantu ntibumve, bakongera bagakosa. Ibintu nabitekereje ndavuga nti Imana, urukundo rw'Imana ni urukundo rudasanzwe. Imana ifite urukundo rudasanzwe ku mwana w'umuntu. Imana yakunze umuntu. Hagiye habaho inshuro nyinshi umuntu yagombye kuzima akavaho kuri iyi si, kandi ntagiye kuba bitwaye Imana. Imana se yari kuba iki? Imana ikoresha uburyo bwose ihana abantu ntibumva, ibabwira ntibumva, ikabatumaho abahanuzi ntibumve. Imana ikoresha uburyo butandukanye abantu ntibumva. Imana ikoresha ijambo ryayo abantu ntibumva. Ariko uyu munsi, uyu mwanya, Imana impaye iri jambo ngo mumenye ko Imana yageze aho igatanga umwana wayo w'ikinege bitewe n'urukundo ikunze abantu. Kuko Imana yakunze byatumye itanga. Kuko Imana yakunze abantu cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Byavuye mu rukundo, byatewe n'uko Imana ikunze abantu, byatewe n'uko urukundo Imana ikunze abantu rugiye hejuru y'umujinya Imana yari bafitiye. Urukundo Imana yakunze abantu rwagiye hejuru y'ibihano Imana yahaga abantu. Imana igira ivuga iti, ibi bintu byose nabigerageje, nahanye, narakaye, nakubise, navuze, nacecetse, ariko urukundo rwaranze ruganze. Imana iravuga iti, kubera ukuntu numva nkunze abantu ngiye gutanga umwana wanjye w'ikinege. Kuko Imana yakunze, byatewe n'urukundo, byatewe n'urukundo rwahase Imana gutanga umwana wayo w'ikinege ariwe Yesu. Imana yumve itakwiyumanganya, iravuga iti, nakoze byose bishoboka ntibumva, narahanye ntibumva, naravuze ntibumva, nabatumyeho ntibumva, natigishije isi ntibumva, nateje umwuzure ntibumva. Imana iravuga iti, aba bantu hari na Imana ivuga ngo nibutse ko aba bantu bavuye mu mukungugu. Mbese Imana yerekanye ko irusha abantu ubwenge. Iravuga iti, mva abantu ntabwo bumva, ntibabone ikibategereje, ndababwira ntibumve, ariko kuko mbarusha ubwenge ntabanze ko bavuye mu mukungugu gusa, ntabwo nahimana nabo, ubwenge bwabo buri chip buri hasi cyane. Reka jyewe nivune cyangwa se nkore ikimpenze, kuko ntibazumva, ntabwo umwana wanjye. Yesu ari ku musaraba, abantu bamushungereye ubwo ari kuvirana amaraso, bamuteye icumu mu rubavu, amaraso yaviranye ahantu hose, ari kubabazwa bikomeye.
data wa twese avuga ati aba bantu wabatsinda ngaho bankuze mu nda bari duko bameze ababateye icumu ntacyo bibabwiye bamuteye imisuma ntacyo bibabwiye imana ya data yavuga ati reka mbatsinde hariya n'ubundi ntahandi ndabona nta batumva n'ubundi bagezaho banyicura umwana wanjye bagezaho bamutora ibiganza bagezaho bamutera icumu mu rubavu baracyishimye barumva ntacyo bibabwiye barumva ntacyo bitwaye n'ukuntu mfite agahinda n'ukuntu kubona umwana wanjye yasebye hariya hantu bamwambitse ubusa barimo kumirana amaraso data wa twese ati reka mbatsinde aha ngaha birangire ntahandi yesu ati data ati have sigaho nyabuneka curuka bababarire kuko batazi icyo bakora yesu atanga imbabazi ariko umusaraba ati data ubabarire kuko batazi icyo bakora urumva nkaho nkandi imana avuga ati nibutse gusa ko ari umukungu yesu nawe avuga ati ntibazi ibyo bababarire kuko ibyo barimo ntibabizi ntibazi uwo bahanganye nawe ntibazi satani uhanganye nabo ntibazi satani uhanganye nanjye ntibazi umwanzi nyakuri wabo ntibazi ikibazo ko kingana ubwenge bwabo buri hasi ntiyabatutse ngo nabaswa cyangwa igihe ariko bazi ubwenge nkurikije uko mbabona ntabwo ari mu kubona ikibazo ko kimeze babare kuko ibyo bari gukora ntabwo babizi kuko imana yakunze abari mu isi cyane rero kubera ko imana yakunze abantu bari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ndibwira ko iri jambo kuko niga ndi kuvuga cyane hari impamvu yatumye imana itanga umwana wayo w'ikinege nuko imana nyine yakunze abari mu isi cyane byatewe hari impamvu rero iri jambo kuko risobanuye impamvu ibi byose byabaye nuko habayeho urukundo rw'imana rusumba umujinya w'imana rusumba ibindi byose bibangamiye umuntu imana ikavuga iti ntabyitayeho ndumva nkunze abantu cyane kubera iyo mpamvu yongeye gutanga umwana wanjye w'ikinege ndagira ngo mbabwire ko uyu mwanya ukwiye gutekereza kuri iyo mana imana mu ijambo ryayo yandikishije ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane abari mu isi ni abantu ariko yesu ukuntu akunda abantu n'ukuntu agukunda wowe wenyine nubwo waba uri wenyine kuri iyi si n'iyo uza kuba uri wenyine kuri iyi si nabwo yesu yari kuza akagupfira ntabwo yesu yapfuye kubera ko abantu ari benshi uri n'umwe kuri planete uri n'umuntu umwe kuri iyi si nabwo yesu yari kuza akagupfira nubwo ko yesu rero akunda abantu bose ariko noneho ndagira ngo uyu mwanya mu gusoza iri jambo wumve ko imana irimo kuvuga ngo kuko imana yagukunze cyane wowe uri mu isi niba cyari mu isi kuko imana yagukunze cyane wowe byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ntabwo yamutanze ko kubera ko hari abazungu benshi n'abayirabura benshi n'abashinwa benshi n'iki imana yatanze umwana wayo w'ikinege kubera wowe ubwawe uyu mwanya urwo rukundo rw'imana uri kurwumva uri gusobanukirwa ko imana igukunda cyane ku buryo yatanze yesu ku bwawe we wenyine ubundi gukizwa hakizwa umuntu ku giti cye ntabwo hakizwa famiye ntabwo hakizwa itorero ryose hakizwa umuntu ku giti cye niyo mpamvu yesu umwemera nk'umukiza wawe bwite kuko imana yagukunze cyane wowe uri kumva ijambo ry'imana kuko imana yagukunze cyane wowe uri kumva ijambo ry'imana byatumye itanga umwana wayo w'ikinege urwo rukundo imana yagukunze urwo rukundo imana igukunda wirutesha agaciro urwo rukundo ruha agaciro umenye ko imana igukunda cyane ku buryo nubwo waba uri wenyine urupfu rwa yesu rwashoboka kubera wowe gusa nibwo busobanuro bwo gukizwa iyo utarumva aho hantu iyo utarumva ko yesu yapfuye ku bwawe wenyine nta n'ubwo ushobora gukizwa ntabwo uzakizwa kubera ko wamenye ko yesu yapfiriye abantu ahubwo uzakizwa kubera ko umenye ko yesu yapfuye ku bwawe wowe wenyine kuko imana yagukunze cyane wa mukobwa we kuko imana yagukunze cyane wa mudamu we kuko imana yagukunze cyane wa mugabo we kuko imana yagukunze cyane wa musore we kuko imana yagukunze cyane wowe wumva ijambo ry'imana nonaha kuko imana yagukunze cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kuko imana yagukunze cyane ndabatangaza urukundo rw'imana uyu munsi ndabatangaza ko imana ibakunda cyane kugeza aho gutakaza yesu agapfa ntacyo bitwaye ariko ugakiza ubugingo bwawe yesu kuko yarazutse
ariko yagiye yabanje gupfa tugiye gusenga Imana rero ndajya urukundo rw'Imana Imana igutangaje nonaha wongi rutekerezeho ntabwo Imana ashaka ngo yakunze bari mwisi cyane gusa abira ashaka kuba ko wowe Imana yagukunze wewe wenyine wowe wenyine Imana yakunze wowe wenyine byumve gutyo niho bikugira akamaro kuko Imana yankunze cyane ushatse kuvuga ngo kuko Imana yankunze cyane ubyishyireho byatumye itanga umwana wayo ukeneye kuko Imana yankunze cyane ihimbabwira kandi n'ukuri ntabwo kuvuga ngo no magambo n'uko bisomye ahangaha Imana igukunda urukundo rwinshi cyane umenye ukuntu Imana igukunda mwene data mushiki wanjye umenye ukuntu Imana igukunda aka kanya wakwemera Yesu umenye ko Yesu yapfuye kubera wowe wenyine abana barebwe n'ibyabo umenye ko Yesu yagupfiriye wowe akaba yaje muri iyi si agushaka cyagiye buriya yari ku musaraba yarakubonaga kuzavuka igihe kiniki Yesu yakubonye cyagiye ari ku musaraba buriya yarakubonaga mvuye muri uyu mwaka ariko mu myaka 2000 na nzaba mbona abantu Imana yakubonye cyagihe Yesu yakubonye cyagiye aravuga ati mubo mfiriye rero nawe uri ku ijambo ry'Imana nonaha yarakubonaga Yesu uye cyagiye ndapfuye mfiriye nawe uri wese abyishyireho wumve ngo Yesu yapfuye ari kukubona ndapfuye ariko mfiriye n'uyu ndanze kubavuga amazina yanyu ndavuga ijambo ry'Imana nonaha kuri Kwizera Yesu TV Yesu yapfuye akubona avuga ati ndapfuye ngo mfiriye n'uriya mfiriye nawe yarababonaga cyagiye mwaka kanya mwakire mu bugingo bwanyu ngiye gusenga Imana mwami Yesu warapfuye koko ariko warazutse Imana yakunze abari mu isi cyane bituma ita mwana wayo w'ikinege kugira ngo abazamwizera bose bacike urupfu bacike Satani bacike ikibi babuze ubugingo buhoraho mubo Yesu yapfiriye rero muri aka kanya utangaza ngo nawe wumve ijambo ry'Imana uri mubo Yesu yapfiriye ndagira ngo mwami Yesu ufashe buri wese uri kumvira ijambo uyu mwanya amenye ko urupfu rwawe rumureba amenye ko mubo wapfiriye arimo uyu uri kumva ijambo ryawe nonaha mubo wapfiriye arimo mwiyereke nonaha Yesu akwakire mu bugingo bwe nk'umwami n'umukiza mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si